Hello friend and the family, ndabasuhuje mwese, mbifurije noheli nziza kuri mwese, nizere kandi ko yagenze neza, nanjye yagenze neza, narayishimye, nayisangiye n'abavandimwe n'abana, byagenze neza. Uyu munsi rero twagarutse, twagarukanye indi topic, hari ibintu ngiye kubereka. Njya nkora hano mu rugo bigendanye n'isuku ngiye kubereka uko njya mbigenza nizere ko turi kumwe tubane kugeza video irangiye niba uri mushya hano nguhaye ikaze kuri Janvier TV show wibuke gukanda subscribe ukore like ukore share na comment ubu rero ngiye kubereka ukuntu turi mu rugo ngiye kubereka ukuntu njya nkora isuku ku gice cy'igikuta cy'inzu yaba mu nzu imbere yaba hanze njye kubera kukuntu njya mbigenza iyo mbona haranduye hadasa neza ahangaha rero dufite utu dukoresho mfite agatambaro nago gakomeye karoroshye mfite indobo irimo amazi iyi ni omo nashyizemo isanzwe nenda gukoresha omo ya Sunlight iyo bibaye byiza rero ukore ushyiramo na castor soft ugashyiramo nk'agapfundikizo kamwe castor soft murayizi ni ya sabune dukoresha turimo kunyuguza imyenda iyo uyifite uyu munsi njye nayo mfite nashyizemo omo gusa ngiye kubereka ukuntu njya nkora isuku iyo ku madi hanze ku nkuta mu nzu iyo byanduye kuntu njya mbigenza turareba ahanduye abariho duhanagura ugakoza mu mazi kano gatambaro kacu harimo omo ubundi ugahanagura hari abantu batabyitaho babona inzu yanduye akumva ko izacya ari uko yayasize irangi ariko ntabwo ari byo ureba ahanduye ahantu hari abana burya njya kubona ukabona barabyanduje ibyiza rero ni uko twajya dukora isuku tutarindiriye gusiga irangi kuko irangi rirahenda ntabwo twajya duhora tubona amafaranga yo gusiga irangi ni ibintu bidafata umwanya munini ni ibintu byoroshye hano ku madirishya tukaza tukabahanagura uyu munsi ni isuku yo ku nkuta nicyo kintu tugiye kubereka iyi nzugi n'amadirishya nzayiberekana yuko njya nyikora ureba ahandi dore nk'aho ngaho bakoze barahakoze urabona hari umwanda ntabwo hasa neza ntabwo biba bigaragara neza kandi ukabarinda cyane cyane abana nibo babikora ukabarinda no gukoraho tukareba n'ahandi hadasa neza hose tukahanyuza niyo bari gukina umupira hari igihe bateraho ugasanga haranduye ntabwo hameze neza iyo urangije guhanagura agapariti kamwe wongera ukamesa ka gatambaro kawe muri ya mafi hanze
tubarangije tugiye kuza turebe no mu nzu ahatameze neza naho tuhakure. Tugiye kuhera hano aho bagiye bakoze igiti hose kugeza agatambaro kacu. Aha ngaha kubera bakunda kuhacana ibitara kuri interebuteri naho urahitondera ukahahanagura neza, kuko bahacana ibitara inshuro nyinshi barahanduza. Tukongera tukamesa agatambaro kacu tukareba n'ahandi n'ikindi gice banduje bagiye bakorakoraho tukitwararika tukahanagura neza. Kubera ko ariho barira usanga hari igihe haba haragiye hatarukira mu by'ibiryo cyangwa se barakozeho, rwose tugomba kwitwararika tukahakora neza hagacya. Ibikuta byacu bikongera bigasubirana isura yabyo. Hano mu nguni hakunda kwamera, hakunda kwarika ibitagangurirwa. Ariko ntabwo twakwibagirwa n'idirishya ryacu, ntabwo twakwibagirwa no ku idirishya. Uyu munsi mbibutse ko ari inkuta twibanzeho, ubutaha tuzakora indi suku y'ahandi hantu nzababwira. Ni ibintu nibura umuntu akora inshuro nibura imwe mu cyumweru, nibura ukagerageza nibura inshuro imwe mu cyumweru tuba tugomba kubigenzura kwitwararika. Guhanagura hano hose akagarura isura yawe. Tukongera tugafura agatambaro kacu muri ombi, tukongera tukimukira hehe hano n'ahandi hashobora kwandura kenshi. Iyo ubonye hari umwanda urahibanda ukawumara, ukamekinga shuwa ko hakeye hameze neza, ukazenguruka inzu yose. Tukajya mu minsi mikuru dufite ahantu hakeye hasa neza, wongera ukagaruka ugafata agatambaro kawe muri umwe. Mbibutse ko iyo ufite Starsoft ari byiza kuyishyiramo, bituma ahantu wakoze wumva hari akuka keza hakugenda neza. Twagiye na hano
kuri uru rukuta rwa hano. Kuri interebuteri twibutse ko naho akunda kwandura bitewe no gucana amatara inshuro nyinshi. Mwakoze rero kunkurikira, ndabashimiye. Mukomeze kugira ibihe byiza, mukomeze kubaho neza, dukora isuku mu rugo, twishima, naho utaha turi kumwe, nzongera mbakorere indi video mbereke ibindi tuzakora. Mwirirwe neza rero, naho utaha. See you in the next video.